ni kangahe ngo bibe bwa rubaye bwa kabiri yigeze isaba abantu ngo muturege none uko FPL yari yadutumye ko twageze ku rukiko abavoka twemeye kwishyura amafaranga menshi yagatubutse bagakuraho telefone bari bafite ikibazo kandi FPL yari yadutumye noneho ku nshuro ya kabiri mu rukiko ko umwavoka noneho yatwandikiye message tuzifite zigaragaza avuga ngo umuntu waciye nyakatsi ntago bashobora gusaba yuko avaho ni ikibazo cy'imitekerereze abantu bose bagize icyo babona basore ahubwo niba basora basore ibitabaremereye noneho umubare munini n'usora leta izabona amafaranga yo gukora bya bikorwa remezo no guhemba abakozi ariko usora nawe asore abikunze azi yuko arimo gukora contribution mu bijyanye n'igihugu cye mu bijyanye n'umutekano ibikorwa remezo amajure ibitaro abyishimiye ariko ye kubikora atishimiye ko mu kutishima impamvu ya mbere harimo kudasobanurirwa yego ariko harimo no kuba batwaye hafi byose agasigara ari nta kintu asigaranye ukubaka n'imihanda yewe na freedom of speech ukayitanga abaturage bakisanzura ariko iyo utinzeho byanga bikunda bya bindi birangira nabi ni iyo niyo mpa iyo niyo ngingo ya mbere tukavuga ati nubwo umuntu yaba akora ibyiza nuko hajya hundi ahubwo wa muntu akazajya agiye inama wa wundi wagiyeho akiriho wa wundi wavuyeho akiriho akamubwira atangange nkiriho buriya iyo nageraga muri iryo korosi nabigenza gutya ntaveho wari uko wa wundi yapfuye nkuko turage tubibona za coup d'etat abandi bakagwa muri za gereza no muri iki gihugu byabayeho usibye kuba wenda mutora batora mukabyanga abadepite babiri mu nteko ishinga amategeko ngira ngo mu badepite batorwa harimo 53 40 n'abishyaka riri ku butegetsi FPL Inkotanyi abandi 13 ni abaturuka mu yandi mashyaka atandukanye ijwi ryanyu rirumvikana buriya cyangwa murabona ko hari abandi baba bashobora kushyigikira namwe ibitekerezo byanyu wenda niba mutoye nk'itegeko mukaba mubona ko hari abandi bashobora kubashyigikira wenda mukabona nka 50% itegeko rikangwa kuko bakunze kuvuga ko inteko ishinga amategeko ari karame mwidishyi usanga nyine ibintu byose bavuga ko ari okay bakibaza kuki na controversial ibamo wenda ngo habe impaka mwanje kwirirwa cuti bakunze mu TV online nizere ko mukomeje kugira ibe byiza cyane mu mwese kandi mwamaje kuba incuti za kadasohoka mukabitugaragariza mukora subscribe kuri YouTube channel yacu turabashimira cyane kubwo inkunga mudutera mugana suri kinyamakuru umuvu.com aho se nahantu tubacishiriza makuru dufasha gukomeza kugira ibe byiza ndetse no gukomeza gupanga gahunda zacu ziterambere n'ibindi bikorwa byose bitandukanye bituma abanyarwanda dukomeza gutera imbere nkuko rero mubibona kuri kamera y'Umubavu TV online turi kumwe n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije Democratic Green Party of Rwanda niwe tugiye kuganira ku ngingo zitandukanye zirebana na politike y'ishyaka ryabo ndetse ubungubu ni n'umudepite mu nteko ishinga amategeko turaganira byinshi rero bitandukanye birimo bimwe mu byo bagiye bemerera abanyarwanda mu gihe bashakaga amajwi kugira ngo biyamamarize kujya mu nteko ishinga amategeko ibyo byose nibyo tugiye kugarukaho ariko mbere yuko tubigarukaho wabanza ugasuhuza abadukurikiye muri kano kanya murakoze cyane njye nitwa Ntezimana Jean Claude nk'uko ubivuze ndi umunyamabanga mukuru w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda nkaba nanone ndi umudepite mu nteko ishinga amategeko nkaba nkorera muri komisiyo ya PAC komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu murakoze cyane rero ndagira ngo tuganire kuri bimwe mu byifuzo mwagendaga mugeza ku baturage ubwo mwabasabaga amajwi wenda reka dutangire ku kintu ndagira ngo mujye mutubwira se mugeze hehe ibikorwa bya mwagiye muvuga muzajya amategeko muzajya musaba inteko ishinga amategeko mufatanyije n'abandi badepite bagenzi banyu mu gutora mu kugira ngo mugeze ku byifuzo
byaba donc mushyigikira ibyifuzo byabo mwasabaga amajwi to wenda dutangiye kugira ngo mutubwire aho mugeze mutubwire nicyo muri gukora kugira ngo abantu babagira icyizere ko banamenye ko ba bantu bohereje mu nteko hari ikintu bari gukora njya mutubwire nko ku kintu cyerekeranye n'ubutaka murimo musaba amajwi abaturage mwababwiraga ko ubutaka gakondo y'abanyarwanda bakwiye kubusubirana ese mwasanze mu nteko bigishoboka birashoboka kuba ibyo mwabemeraga bishoboka muzabigeraho ese niba mubona bishoboka mubigeze hehe murakoze cyane hari byinshi cyane twasezeranyije abaturage nibyo hariho bimwe ndetse mu byo twavuze nubwo kuko twatangiye muri 2017 twiyamamaza ku mwanya wa perezida wa Repubulika nibwo twashoboye gusohora manifesto dutangaza ibyo tuzakorera abaturage nibaramuka badutoye nkuko rero mwabibonye ntago badutoye kuba rero bataradutoye kuba twayobora igihugu bivuze nyine ko nibyo twasezeranyije ijana ku ijana bitashoboka ko bigerwaho ariko muri 2018 twacitse intege twashoboye gukomeza yego noneho manifesto turayivugurura twongeramwo bimwe turayikomeza 2018 rero nabwo ntago twatsinze amatora ijana ku ijana ariko twashoboye gutsinda ku buryo tubona abantu babiri bahagarariye ishyaka mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda ibyo rero byaduhesheje uburenganzira bumwe mu bwo twifuzaga bidushobora kubona ijwi amajwi ndetse dushobora kugira ibyo aho tuvugira twaravugaga ariko noneho twabonye intebe aho tuvugira dushobora gutangaza ukavuga ati turabyemeye ibyo turabyanze hariya rero hatorerwa amategeko nanone hariya ni urwego rushinzwe kugenzura guverinema ibyo bikaba bikorwa umunsi ku wundi umusanzu wacu rero turawutanga ari kugira ibyo dutangariza hariya ari mu gutora amategeko ari ibyo dusaba ari n'ibyo tubaza abayobozi bitaba bari muri guverinema iyo tubabaza tubabaza nk'abadepite nibyo ariko nanone abadepite bagira aho bava ubwo ibyo nshatse kuvuga kirumvikana tuba tubabaza nk'abadepite baturuka mu ishyaka rya demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda tuba tuvugira rubanda muri rusange ariko n'ubundi ishyaka twashinze ni iryo kuvugira rubanda muri rusange aho rero niho tugaragariza umwihariko wacu tukaba twatanga ibitekerezo byubaka tukaba twatanga n'ibitekerezo bishya tukaba twagira n'ibyo dusaba bihari byavugururwa igihe tubona ko bitadushimishije iyo bibaye ngombwa hari n'ubwo dutora batora tukabyanga tukavuga ko tutabyemeye igihe twumva ko mu mahame yacu tutabyishimiye usibye kuba wenda mutora batora mukabyanga abadepite babiri mu nteko ishinga amategeko ngira ngo mu badepite batorwa harimo 53 42 ishyaka riri ku butegetsi FPR Inkotanyi abandi 13 ni abaturuka mu yandi mashyaka atandukanye ijwi ryanyu rirumvikana buriya cyangwa murabona ko hari abandi baba bashobora kushyigikira namwe ibitekerezo byanyu wenda niba mutoye nk'itegeko mukaba mubona ko hari abandi bashobora kubashyigikira wenda mukabona nka 50% itegeko rikangwa kuko bakunze kuvuga ko inteko ishinga amategeko ari karame mwidishyi usanga nyine ibintu byose bavuga ko ari okay bakibaza kuki na controversial ibamo wenda ngo habe impaka impaka zirahaba cyane impaka zirahaba turabatumiye muzajye muza haraba impaka rwose nk'ubu ngubu hari nk'iri tegeko mu gihugu ushyize twatoraga rijyanye n'abakozi ba leta gushyiraho ibigo kugabanya ibigo impaka zarabaye itegeko rimara iminsi ritaratorwa dutaha tugaruka kugeza naho baduhaye n'umwanya turasohoka hanze tujya tugera kubyigaho nibwo nari mbonye impaka kuva nagera mu nteko ishinga amategeko habaho no kubara amajwi n'amajwi turatsinda aba batabishaka tuba benshi turasohoka bivuze ngo nubwo twaba babiri dushobora gutanga igitekerezo n'abandi bakacyumva uwo munsi byaragaragaye yuko ibyo twumva n'abandi babyumva tujya no hanze turasohoka turagaragara ndavuga nta banyamakuru ntabwo babonetse uno munsi bivuze ngo igitekerezo kigira uruhare runini cyane kuruta n'umubare iyo wagiforumiye neza
kandi kigasona neza mu matwi y'abantu nabo muri FPL bashobora kugitora bakavuga bati nubwo gitanzwe n'uturutse muri Green Party twe kwita ku ngofero turebe cyavuze hari nk'itegeko rya riryaza rikananirwa gutorwa kubera yuko hari abantu baryanze mu nteko ishinga amategeko abadepute bavuze bati no abatora no bakaba benshi neje ubundi nyine twarabyanze itegeko risubirayo ubwo niba mutari muhare mu bimenye twarabyanze risubirayo kandi riturutse muri cabinet kandi byasabye iminsi ngahe nyine tubyanga bisubirwamo bongera banoza n'undi nibyo banogeje tukabona ntitubyishimiye byangije bisubirayo hanyuma ubu bigendanye n'imibereho myiza y'abaturage hari ubwo umuyobozi w'ishyaka Democratic Green Party wenda yabivugaga ariko yabivugaga mu izina ry'ishyaka kandi muri abanyamabanga bakuru baryo haraho yavugaga ati haraho ubona ko abanyamabaho kubagiye bababuza gukora ibikorwa byanyu by'iterambere ati ibyo ni ibintu nimudutora tuzabikora tuzabishyiraho tuzatora amategeko abishyigikira ese ibyo bibazo ubundi mwageze mu nteko musanga birimo birahari kuko cyangwa hari amategeko birengera akurikizwa kuko hari n'abavuga ku Rwanda rufite amategeko meza ariko implementation yayo cyangwa ishyirwa mu bikorwa ryayo ugasanga ni hafi ya ntaryo bimeze gute bavuga ko ntaryo ntabwo numvishe neza ikibazo ikibazo ni ukuvuga ngo mwavugaga ko hari uburyo imibereho myiza y'abaturage itagenda neza tuwenda dutange nk'urugero nko mu bucuruzi haraho umuyobozi mukuru w'ishyaka yavugaga ati buriya mu gucuruza haraho babangamira haraho yavuze ibifi binini ko bibabangamira mu bucuruzi mwavugaga ko icyo gihe muzabishyira ku murongo bikagenda neza mubona hari umuyoboro muzakoresha ku buryo ibyo bintu mwabonaga bizagenda neza ubundi buriya amategeko ni ikintu gikomeye cyane kandi kigira ingaruka ku muntu wari wese n'uwayatoye niyo mpamvu mvuga ngo hariya nyine hatorerwa n'amategeko arebana no kuba abacuruzi bashobora koroherezwa bakora ubucuruzi neza badafite imbogamizi muri rusange rero twebwe dukomeza nyine gushyiramo imbaraga kugira ngo ayo mategeko abe ari amategeko yorohereza yorohereza abikorera kandi nubwo tuba tubivuga nk'abatabyumva bifite icyo bivuze ni ukuvuga ngo igihe umuturage yoroherejwe gucuruza cyangwa abikorera biragabanya ikibazo cy'abashomeri abadafite akazi baba bashobora kuba kuko iyo urebye public sector abakozi akazi leta itanga abantu bahabwa akazi na leta ni bake cyane ku ijana ugereranije n'ababona akazi muri private sector mu bikorera bivuze ngo urwo rwego ntabwo rushobora ntabwo ari byiza kwirengagizwa kuko kuba ngiye nakira urugero ndi umucuruzi ntabwo mba inyungu ziba ari zanjye gusa n'umuryango wanjye nimba nyize nkatanga akazi noneho abantu bafite akazi bagatunga ingo zabo ntabwo ari inyungu z'abo bantu n'uwo muntu ni inyungu za leta kuko ifite abaturage babayeho neza barwara bakivuza bajyana abana ku ishuri batekereza neza kuko bariye bivuze ngo leta kuba dusaba nka Green Party twaragiye dusaba ngo habeho koroherezwa mu bikorera ntabwo ari uko abikorera baba badutumye ahubwo tuba twakoresheje igitekerezo kizatuma abanyarwanda bamera neza mu koroherezwa rero hazamo n'ibijyanye n'imisoro leta ntabwo tuvuga ngo ikureho imisoro hari n'abantu babyumvaga tubivuga bakavuga ngo mutekereza mute leta idasoresha izabahita izahemba abakozi izubaka ibikorwa remezo ariko ntabwo ari cyo twavugaga leta ntisoresha ahubwo nijya gusoresha isoreje ku buryo umuntu usora uno munsi n'ejo azasora n'ejo ubundi agasora ariko ushobora gusoresha umuntu agasora rimwe akagenda agafunga imiryango ubwo se leta iba yungutse nta nubwo ari ukuvuga ngo tuvugira abikorera iyo tuvugira abikorera twe tuba tuvugira leta ntabwo uko abikorera nabo ni aba leta umuntu asore asigara afite icyarya abone n'icyo kongera kurangura yongera asore ariko umusoro uba ari umusoro woroshye utari umusoro uremereye utuma uhita ufunga imiryango cyangwa ukarara wibaza umusoro ukuntu wawuhunga ukuntu wawukwepa noneho leta na wa wundi yari ikwiye kubona mu mahoro mu ituze nawe ikawubura kubera ko wa wundi usora afite
ubwoba umusoro yawindiye nk'igikoko arahunga nk'uhunga inyamaswa ariko naga ari byo twebwe n'iki gitekerezo cyacu twaravuga ngo umusoro nubeho ariko ubu umusoro urohereza ubusora isora hatabamo gukwepa umusoro umve umuroro nk'uko twumva itapfa ngo tuvugiye leta noneho ni ikibazo cy'imitekerereze abantu bose bagize icyo babona basore ahubwo nibasora basore ibitabaremereye none umubare munini n'usora leta izabona amafaranga yo gukora bya bikorwa remezo no guhemba abakozi ariko usora nawe asore abikunze azi yuko arimo gukora contribution mu bijyanye n'igihugu cye mu bijyanye n'umutekano ibikorwa remezo amajure ibitaro abyishimiye ariko ye kubikora atishimye ko mu kutishima impamvu ya mbere harimo kudasobanurirwa yego ariko harimo no kuba batwaye hafi byose agasigara ari nta kintu asigaranye hanyuma wenda mwiyamamaza kugira ngo mujye mu nteko ishinga amategeko mwavugaga ko muri ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi ariko iyo twumvishije amakuru hirya no hino n'abandi batavuga rumwe cyane cyane abakora hanze y'u Rwanda usanga batabafata nk'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi aho usanga banakurura impaka bakavuga bati mu nteko ishinga amategeko bavuga ko hagiyemo amashyaka abiri atavuga rumwe n'ubutegetsi harimo PES imbera kuri ku gice cya Mukabunani bakavuga bati ntabwo na Green Party nayo ari ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda ugasanga ntago babikemanga ugasanga barabikemanga mwebwe muhagaze he kuri iyo ngingo ubundi muvuga rimwe n'ubutegetsi cyangwa n'ubundi muri munsi y'amashyaka ya FPR cyangwa muri coalition ya FPR ntago ari byo kuko amashyaka ari muri coalition arazwi harama icyo bita coalition iba yabaye officier ukavuga ngo twebwe turashyigikiye ntabwo rero ari ibintu by'ibanga noneho hakabaho n'amashyaka adafite coalition iri officier ariko bigaragara yuko nayo ashyigikiye kuko ntaragaragaza n'umunsi muri manifesto cyangwa muri campaign ahantu ngo ibi ntitubyemeye ibi ntitubyemeye nta kirego baratanga ntibarabigaragaza nta n'urwandiko baratanga kwa perezida muri ofisi ya perezida wa repubulika avuga ngo turashaka ko ibi n'ibi bihinduka ntibarajyana urwandiko ku nteko ishinga amategeko ntibarajyana n'ikirego mu rukiko rw'ikirenga ibyo byose twarabikoze bavuga ko ngo ari FPR yabaga yabatumye aha ubwo noneho FPR ni kangahe ngo bibe bwari bubaye ubwa kabiri yigeze isaba abantu ngo muturege noneho ko FPR yari yadutumye ko twageze ku rukiko abavoka twemeye kwishyura amafaranga menshi y'agatubutse bagakuraho telefone bari bafite ikibazo kandi FPR yari yadutumye noneho ku nshuro ya kabiri mu rukiko ko umwavoka noneho yatwandikiye mesaje tuzifite zigaragaza avuga ngo umuntu waciye nyakatsi ntabwo bashobora gusaba yuko avaho ubundi mwasaga kavaho cyangwa twasaba ko itegeko nshinga rihinduka wahita bihuza na nyakatsi bidafite ahantu bihuriye itegeko nshinga bo basaba ko rihinduka ngo perezida uriho akomeze ayobore twebwe dusaba ko itegeko nshinga ridahinduka riguma uko ryari rimeze manda zikaba ebyiri wazirangiza ukagenda none tuvuga ngo niba ari nahindutse manda ive ku myaka irindwi iba itanu kandi niba itanu perezida akore uriho akore manda ebyiri imwe yongerwa rindi rimwe ibyo nibyo kirego twajyanye mu rukiko hanyuma noneho mbwira ukuntu FPR yari ihagarariwe na perezida wa repubulika uwari uriho kandi uriho yari mwatubwira ati mujye kundeka mu rukiko ibyo bintu urumva bidacuramye ni ukuvuga ngo abantu babivuga ni ugupfa kwivugira kubera yuko ibyo twakoze byabananiye icyo ni kimwe bakaba bafite ishyari icya kabiri bakaba barateze no kuzabikora kuko ntabwo wabikorera mu Bufaransa cyangwa bikorere mu Bubiligi bikorerwa i Kigali ntabwo urukiko rw'ikirenga rw'u Rwanda ruba hanze cyangwa badashobora no gushinga ishyaka ngo ryemerwe muri RGB kubera wenda imyitwarire mibi bamwe barahunze kuko bari hanze bose ntabwo bagiye kwiga bamwe bahunze kuko bafite ibyo kwicanwaho hano by'amafaranga abandi kubera ko hari ibyaha wenda birebana na jenoside yakorewe abatutsi yabaye cyangwa abandi nabo
bakaba baragiye bagiye guhaha bagahita bahindura angre bakavuga bati nubwo twagiye guhaha tuzabona ubuhungiro bwo tuvuze ko turwanya leta noneho ibyo bintu byose nk'umuntu ukunda igihugu ufite icyerekezo atikunda mu byukuri avugishije ukuri ataruvuga ngo ndi gushaka imibereho ntabwo bishobora kuzagira ikintu bimufasha mu iterambere rya politiki y'u Rwanda nimba ushaka gukora politiki ngwino i Kigali nimba uyikorera hanze reka tuyanalize twumve yuko mu byukuri harahiganisha kuko ushobora no kuyikorera hanze birumvikana ariko ntiwakwiyamamaza waba uri umuntu w'umunyapolitiki utanga ibitekerezo ariko ntiwakwiyamamaza kwiyamamaza ni hano igihuriyo rero wahisemo gutanga ibitekerezo byubaka igihugu nitubishungure tubisuzume tuvuge ngo uyu muntu afite umusanzu ari gutanga kandi birashoboka nimba warahisemo kubikorera hanze bikore neza ubaka ariko utagamije kubaka inda yawe kuko yubaka inda yawe ni yahandi ibintu byose umuntu agiye mu rukiko arimo ararega aratanga umusanzu kugira ngo itegeko ribere itegeko rizatuma igihugu kimera neza none wowe ngo nurangize uvuge ngo FPL niyo yamuhaye amafaranga ngo aze kugireka si wowe umuntu yakwishyura ugiye kumurega urumva se atariho bicuramiye ikindi nacyo bakavuga ngo nango mu Rwanda nta opposition ihari ngo nta opposition ari se ushingiye gute uko batavuze yuko convention nari mbi n'ubushize nabibwiye umunyamakuru wa TV1 umuntu akavuga ngo yopoza leta ari agahita avuga ngo kiriya gihote cya convention ni kibi ese ni kibi ushingiye kuki hari ikindi wazanye wagaragaje mu karere se nibura abashobora kubivuga wenda avuga ati convention wenda yubatswe bitari ngombwa hari umuturage ubayeho nabi hashobora kubibona muri iyo angle akavuga yuko convention yubatswe bitari ngombwa kandi hari umuturage ubayeho nabi ariko convention yatanze akazi abantu bayubatse ntagara abanyamahanga nimba haraje umu expert umwe cyangwa babiri batatu batanga ibitekerezo by'uko gishushanya kimera ariko sibo bazanye sima sibo bateruye ibuye ikindi cya kabiri ntikorwamo n'abazungu ikorwamo n'abanyarwanda icya gatatu iyo abantu baheraye nko batanga amafaranga ibijyanye n'ubukungu ntabwo tubirebera hasi gusa kuko ushobora kurebera no hejuru uko umanuka uva hejuru bujya hasi ntabwo wavuga ngo convention yubatswe hari umuturage kuko leta nayo uburyo izanamo iterambere cyangwa igihugu icyo ari cyo cyose harimo no kuba yakubaka ibikorwa remezo mu bikorwa remezo harimo amahoteli ngira ngo nk'umuntu wagiye kwishura abizi harimo imihanda harimo ibitaro ntabwo wavuga ngo ufite ibikorwa remezo umuntu azaturuka i Burayi akaza ntagira aharara ntabwo azajya kurara mu nzu y'ibyatsi ntabwo rero icyo gitekerezo nemeranya nacyo kuko ni byiza ko abashyira mu bikorwa basuzuma bashobora kuvuga bati ikihutirwa ni iki muri Kigali dufite hoteli y'inyenyeri zingahe ese irakenewe hari abantu bajya baza mu Rwanda iyo ugiye gukora ikintu icyo cyose ukora etide cyangwa sitade ukavuga uti abantu baje mu Rwanda bakarara muri Serena hari abantu batishima ku buryo bazajya barara muri Nairobi bakaza gukorera inama i Kigali bakongera bagatega indege bakajya Nairobi ibyo uri umuntu w'umubyeyi ndavuga uri umubyeyi nawe ndavuga uri umubyeyi w'umuryango ushobora kwicara ukavuga uti no nitwubaka iyi hoteli bariya barara muri Nairobi ntibazajyayo yaje rero kuko yari ikenewe ubwo ni urugero nari ngwaye nta nubwo ndi umuvugizi wayo ariko ndi gushaka kwereka ko ntabwo ibyiza bikwiriye gushimwa ibibi bikagawa noneho igihe ugaye ibibi ugahita uvuga n'impamvu y'ibigaye n'ikindi uteganya cyari kuba cyiza ariko ntuvugiye aho ngaho ndi kuvuga babandi bavuga ngo na opposition ihari kuko bavuga ibintu babanje gushishoza ngo ntabwo ari opposition no turi abanyarwanda turashaka ko u Rwanda ruba neza n'ubwo bwose twopoze ntabwo ibyiza rero tuzavuga ko ari bibi ariko ibibi tuzabivuga icyo gihe mujya mu rukiko rw'ikirenga kurega mushaka ko murega ubwo byari nk'inteko ishinga amategeko cyangwa leta mwavuga muti ye guhindura itegeko nshinga ni izihe ngingo z'ingenzi mwashingiragaho muvuga muti ibi kubera impamvu y'iniye turashaka ko ibi bidahinduka kugira ngo nutari abakurikiranye muri icyo gihe ariko ubu ngubu ushobora kuba afite ubushobozi bwo kubakurikirana yiyibutsa avuga ati koko ibi ni byo bashingiraga twashingira kuri byinshi icya mbere ni ukuvuga ngo buriya experience irigisha hari amasomo menshi dufata ku bihugu byagiye bigira abaperezida baba ku butegetsi ntibaveho ushobora no kubaka n'ibintu byiza ukubaka n'imihanda yewe na freedom of speech ukayitanga abaturage bakisanzura
ariko iyo utinzeho byanga bikunda bya bindi birangira nabi ni iyo niyo mpa iyo niyo ngingo ya mbere tukavuga ati nubwo umuntu yabakora ibyiza ibyiza nuko hajya hundi ahubwo wa muntu akazajya agiye inama wa wundi wagiyeho akiriho wa wundi wavuyeho akiriho akamubwira atangange nkiriho buriya iyo nageraga muri iryo korosi nabigenza gutya ntaveho waruko wa wundi yapfuye nko turaje tubibona za coup d'etat bandi bakagwa muri za gereza no muri iki gihugu byabayeho uziyuko kutegetse bwagiye busimborana urabizi nturi muto uzuko kayibanda yavuyeho uzuko abyari imana yagiyeho uzuko yavuyeho uzi no mu bihugu by'abaturanye nk'u Burundi uzi muri Uganda ba Obote ba Yamini uzi muri Tanzania urugero rw'ibyo muri Tanzania nabyo urabizi ntabwo rero wananirwa gutoranya ngo uvuge ngo ibi ni byiza ibi ni bibi kuki tudahitamo ibi ko tubona ari byiza nayo byo kuvuga ngo umuyobozi yayoboye neza ntabwo mbyanze pe byayobora neza n'ubugereranije u Rwanda rwa mbere ya genocide na nyuma ya genocide ntabwo ushobora kuburamo ibintu itandukaniro ry'ibyiza ugaragaza ariko ntabwo bivuze yuko ibyiza ari facteur iduha kuba twavuga ngo umuyobozi wo akomeza ayobore oya twatangaga ibitekerezo tuvuga tuti president uriho adufashe rwose agiye ku ruhande ahubwo agira inama ugiyeho uzaba yatsinze amatora ajya umujyanama amubwira ati nubigenza gutya nubigenza gutya iyo niyo mpamvu yatumye tujya mu rukiko simpamya rero ko aba abashakaga yuko akomeza byagaragaye ko ari na benshi aribo bongeye kutwishyura baratubwira ngo mujye mu rukiko muturege ibyo binago byashu biranagoye ndetse nawe ubwawe baje kugira ngo iyo ntumwa bagutumaho wayibwira tugenda ushaka abandi ubaye ari wowe bavuga tugenda ushaka abandi ndumva nta kizere mfite cy'ibyo bintu kuri iyo ngingo mwese mwabaye satisfe mwaranyuzwe iyo watsinzwe nyine uba watsinzwe ntago bivuga yuko wanyuzwe uba waganjwe ukarushwa imbaraga ugatsindwa cyangwa ugarushwa ibitekerezo ababitora ugatsindwa ariko ntabwo baba bivuze yuko wanyuzwe ntabwo baba wanyuzwe ibitekerezo n'ubu twebwe twumva gusa hari ibyo twatsinze mu rukiko buriya twaratsinze kubera yuko nubwo baba byabaye nk'aho iyo ngingo ikomeje ntabwo ari yonyine twasabaga twasabaga ko manda iva ku myaka 7 ikaba 5 ibyo twaratsinze kandi nanone nabasabaga ko ngo perezida wa repubulika abaho iteka ryose nabyo twaratsinze kuko bavuze ko perezida uriho afite uburenganzira bwo kuba yakwiyamamaza ariko n'ubundi ngira ngo urabizi ko manda zitarenze ebyiri we yahawe iyo faveur ngira ngo uko abaturage bagaragaje ko yabaye umuyobozi mwiza ibikorwa by'indashyikirwa yakoze akabwo bati we never know ibyo Democratic Green Party ivuga ashobora kuba harimo ukuri dushobora gufungura iyi ngingo hakazaza umuyobozi mubi kandi ibyo nabyo twarabitangaga no mu rukiko hakazaza umuyobozi mubi utari mwiza yarangiza kandi yemerewe kuyobora imyaka yose nk'umwami abaturage bakaba mu bucakara bagahura n'ibibazo ariko manda n'ubundi zagumye ari ebyiri hanyuma wenda dusubiye inyuma gatoya turebe mu mateka ya Green Party nk'ishyaka ryaje ari opoza byarabaye kugira ngo babandike dusa nk'utubwiho urugendo rwanyu rwo kugira ngo murinde mugera ku rwego rwo kwiyandikisha nk'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije ntabwo byari byoroshye ishyaka ku mugaragaro twaritangiye muri 2009 hanyuma honyine urugendo rwo kuvuga ngo muhure muje gutangiza ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi muri hoteli y'u Rwanda ntabwo byabaga byoroshye kugira ngo uzabone n'uburenganzira no ubone niyo hoteli kwemerere ibyo rero twararitangije ku mugaragaro muri 2009 hariya kuri hoteli Kacyiru Meridien hanyuma ubwo dutangira urugendo rwo kuryandikisha mu rwego rw'amategeko icyo gihe mu by'ukuri utubwire n'ingorane mwahuye nazo byari bigoye kubera ko itegeko ryavugaga ngo nyine ugomba kujya kuri hoteli cyangwa sale runaka ukayikodesha ukabisabira uburenganzira mu karere warangiza umubare w'abantu bagomba kugusinyira imbere ya noteri wa leta kandi hari urwandiko ugomba guhabwa n'akarere rubikwemerera
icyo gihe rero kwiyandikisha RGB yari taraza cyasaba kujya muri Minaroc. Minaroc yari yobowe na vice president wa FPR. Ubwo uwo uje gusaba ko aguha uburenganzira ni nawe uvuga yuko ushaka kwavaho. No, byari intambara ariko nyine umwaka umwe imyaka ibiri kugeraho naho da president bimunanira avuye mu gihugu aragenda nabandi benshi baragiye ntabwo yagiye wenyine. Nyuma yaragaruka muri 2012 aragaruka habayeho kwicarana nawe yo gupanga intambara nyinshi dupango bitugiye kubigenza nuko muri icyo gihe mu by'ukuri byageze naho tubona binaniranye noneho twishyira hamwe n'ishyaka FDI na PES mbere kuri yariyobowe na Ntaganda dukora coalition turakora nabyo birananirana nuko bamwe barafungwa abandi nuko bimere biba bibi cyane. Muri 2013 nibwo ishyaka ryashinzwe ku mugaragaro ariko urwo rugendo rw'iyo myaka hari ibyo twamaganaga ku maradiyo ku mateleviziyo bikagenda bivugururwa kandi ishyaka ritemewe. Muri byo harimo ko ishyaka iryo ryamaraga kwemerwa direct byagombaga kuba ari membre wa forum y'amashyaka byari itegeko. Kwe tutaranemerwa tukajya tuvuga ko nabyo ari igitungo. Ni gute umuntu muzirikira kuba muri forum? Tuvuga ko iyo ngingo ikwiriye kuvugururwa yaravuguruwe na mbere yuko twemerwa bari bamaze kubivugurura bavuga ko ushobora kujyamo cyangwa ntujyemo. Indi ngingo nanone twamaganye ni iyo kuvuga ngo ishyaka ntirikwiriye kwa amashyaka n'amadini n'amasosiyasiyo ntakwiriye kwiyandikisha muri Minaroc. Hakwiye kubaho ikigo ku ruhande abantu biyandikishaho nibwo RGB yabayeho. Ubwo twebwe ishyaka ryacu ryabaye ishyaka rya mbere ibyo twaharaniye kubibenefitingaho byanditswe na RGB Rwanda Governance Board. Utararenga aho byadutwaye rero imyaka ine urugendo rw'imyaka ine. Utararenga aho hari icyegeranyo cya House kitwa Freedom House cyasohotse kuri umwaka wa 2019 ariko kinenga n'ubundi imikorere ya leta mu buryo bwo kwinjira muri iyo miryango bavugaga yaba y'amatorero y'amashyaka association zitandukanye ko hari nk'urugero batanze baravuga ngo Rwanda rwafunze insengero 8,000 rushaka kugira ngo rubone ukuntu rwinjiramo ruzi kontrole. Ariko uravuga uti RGB yaraje nk'ikigo nyine cyo ubona cyarageze ku ntego zacyo. Iyo usuzumye nakubwira ko cyagezweho ko twebwe nka Green Party kwanza twabanje twabyungukiyemo mbere byari bigoye ariko byahise bikunda nubwo n'ubundi bitatworoheye ariko byarakomeye birakunda. Nayo ibijyanye n'amadini nabwo hari amakuru mfite nuko mu by'ukuri hari amadini menshi atari afite ibyangombwa yakoraga ariko adafite ibyangombwa ndanayazi yabo kubera nyuma ya RGB ije rwose bahise babona ibyangombwa. Ibyo ni ibintu nabyo mfitiye gihamya nubwo wenda bitagenze neza nanone kuko ku rundi ruhande hari amadini yagiye agira ibibazo nyuma nk'ayafunzwe nyine. Hari ayafunzwe bayasaba kuzuza ibyangombwa kandi yari yaremewe hari n'ayataremewe nayo yahagaritse gukora yakoraga atemewe ibyo byaje nyuma ariko mbere RGB ubona icyo kintu yari yagikoze. Ibyo byaje nyuma nabyo wenda hari byashyigiye bishingirwaho byagiye bitangazwa ariko iyo usuzumye RGB yaje ikenewe. Gusa wenda twebwe nk'ishyaka rya opposition turasaba ko banoza imikorere kuko nk'ubu ngubu wamugani iyo usuzumye imibereho y'amadini n'imikorere yayo ubona yuko haje nk'imbogamizi nyinshi kugeza ubu ngubu kugeza noneho haziyemo na corona bigera ibirudubye biba bibi cyane. Hanyuma hari amategeko amwe n'amwe mushaka kwiyamamaza mwavugaga ko muzajyaho mukajya mutanga ibitekerezo by'uko yajyaho twavuga wenda nk'amategeko nk'itegeko wenda tufate nk'urugero nko ku banyeshuri hari uburyo mwavugaga ko hari abana bajya ku ishuri
baka ntibabone uko barya donc imibereho ntibe imeze neza ariko icyo nshaka kuvugaho ni kigendanye n'indimi ubwo mwiyamamazaga mushaka kujya mu nteko mwavugaga ko indimi ari ikinyarwanda cyo ntago mwakivugaho kuko nubundi cyari gisanzweho abo mwavugaga ko mu bigomba kwitabwaho cyane harimo igifaransa n'icyongereza kugira ngo izo ndimi zikoreshwe mukavuga muti habagaho n'impinduka za hato na hato ejo twagiye mu gifaransa twakivuyemo haje francophone tukigarutsemo none ubu ngubu hariho gahunda yuko amashuri yose agiye kujya yigisha mu rurimi rumwe rw'icyongereza ntako mubona ko mwaferinze mu byo mwavugaga oya neje wundi narabitangaje ku mugaragaro narabitangaje ku mugaragaro nyine mvuga ko icyemezo cyafashe twebwe nk'ishyaka Green Party tutakishimiye cyamaganye kubera yuko ntabwo wambwira yuko abantu bataziga ururimi rwabo gakondo ngo umbwire yuko bavuga ngo gahugu katagira umuco karacika kandi ururimi ni bimwe mu bigize ni rumwe mu bigize umuco nyarwanda tuzavuga icyongereza se tuzamenye dufite uyuhe muco nuvuga ngo tuvuge icyongereza nibyo tuvuge n'igifaransa ariko tube dufite ururimi rwacu gakondo umwana wacu abaruzi nibyo kuvuga ngo tubabongereza ntago ari byo twige mu kinyarwanda twige no mu cyongereza nk'igikoresho cyo guhaha no mu gifaransa nk'igikoresho cyo guhaha ndetse n'igiswahili mu karere kirakenewe nushobora kuvuga indimi eshanu uzivuge nuvuga icumi uzivuge ariko nibigera mu kinyarwanda ukivuge neza utica nta kintu wica ntabwo rero twebwe tubishyigikira n'ubu ntabwo tubishyigikiye ntabwo twafeyirinze n'ubu turacyabyamagana ibintu byo kuvuga ngo ikinyarwanda gicike simpamya ko nabo bavuga ngo gicike ariko uburyo bari kubivugamo nuvuga ngo icyongereza kizaba gifite amahirwe menshi gusumba ikinyarwanda tuvuge nk'imbogamizi imbogamizi mubonamo ni izishye kuko hariho nk'abavuga bati ese abarimu mu rwanda barahari bayigisha icyo cyongereza ko n'ubundi byasaga nk'aho barimu badateguye neza ese planinze neza mwebwe imbogamizi mubona ni izishye imbogamizi ni nyinshi kuko ntitaye ko wenda icyo cyongereza kitazagerwaho neza ariko imbogamizi ya mbere ni ukuba ururimi rw'ikinyarwanda rudakoreshwa cyangwa rugakoreshwa nabi kuko nk'ubu ngubu ururimi rw'ikinyarwanda ntitukwiriye kurureba mu kuvuga gusa kuko naho nagiye mbona hari abavuga ngo rukoreshwa mu rugo ngo n'abakozi bo mu rugo bakakwigisha abana ariko ntabwo ururimi kuba rukoreshwa neza birimo kuruvuga gusa ubu ngubu ngenza abantu njya mbona abantu bandika ku mbuga nkoranyambaga barangije za kaminuza bari mu bigo bimwe ntavuze hano bikomeye bamwe barananyumva baraniyize ugasanga barandika ibintu bitari byo mu kinyarwanda kandi ngo bararangije amashuri mu rwanda bararangije kaminuza kubera iki n'ubundi harimo ikibazo cyo gukoresha ururimi rw'ikinyarwanda ntabwo ari mu kuruvuga gusa ariko bigomba kuba no mu kurwandika noneho ikindi iyo ni imbogamizi ya mbere indi mbogamizi ya kabiri buriya umwana kugira ngo abe yaba umuntu uvumbura UNICEF igaragaza yuko ari uko akwiriye kuba atekereza mu rurimi rwiwe gakondo ururimi avugamo mu rugo ururimi akaba ari rwo atekereza nko bimworohera kuba yaba yavumbura udushya ariko iyo ugiye guca mu bwongereza kugira ngo uvumbure ugacipari kugira ngo uvumbure biragusaba urugendo runini cyane nimba ari igiti umuntu bakamubaza wiga ubuhinzi ati igiti kigizwe n'ibihimba bingahe n'ibice bingahe imizi urumva biramworohera cyane kumwigisha ibijyanye n'imiterere y'igiti n'igiti ukuntu gikura n'ibikivamo akaba ariyo mpamvu uvuga ngo imbogamizi ni nyinshi noneho hazamo iyo ya nyuma rero uvuze iyo kuba n'urwo rurimi rw'icyongereza urwigishwa n'umuntu nawe ataruzi neza kuko umubare w'amashuri dufite mu gihugu sinzi ko dufite abarimu bose bize neza mu cyongereza ku buryo bazajya gutanga ubwo burezi bikagerwaho neza twiyambuye na bya bindi byacu noneho tugiye no ku byo tudashoboye iyo ni iyindi